kugura ntibakubone hari imbaraga zabanye nawe izo mbaraga ziracyahari izo ndi kukubwira wisubira inyuma winanirwa ikomeze kumana imbaraga zabanye nawe ziracyahari izabanye nawe mbere yuko ubaho mu bitekerezo by'Imana ziracyahari izi zabana nawe kugeza upfuye ziracyahari izi zabana nawe nyuma yo gupfa nazo ziracyahari imbaraga z'Imana ziracyahari urambirwe ntucike intege unkundire nkomeze nkubwire imbaraga zabanye nawe uri mu buhungiro imbaraga zabanye nawe uri mu ntambara na n'uyu munsi ziracyahari kandi izo mbaraga zibasha kugukura mu minwa y'intare minwa y'intare ni mu rupfu kugukura mu rupfu kugukura mu rupfu hahandi ubona ko wapfuye hahandi ubona ko warangiye hahandi kambabwire ngo hari ibintu byinshi byashatse kugukanja kanja hari ibintu byashatse kukumira bunguri hari ibintu byashatse kugukwacagura hati ishusho y'umwana w'intama w'Imana nagira ngo nkubwire ngo imbaraga z'umwana w'intama w'Imana zaraje zibana nawe muri wa muriro umuriro ntiwagira icyo gutwara ibigeragezo ntibyagira icyo bigutwara amakuba ntiyagira icyo gutwara abantu bakwanze ntibyagira icyo bigutwara ubukene bwaje ntibyagira icyo bigutwara gusuzugurwa ntibyagira icyo bigutwara urakomeza ucamo mu izina rya Yesu n'imbaraga z'Imana zabanye nawe muri uwo muriro n'imbaraga za Kristo zaje ziguhindura umuriro nawe ugendura umuriro nubwo abantu batabonaga uri umuriro ariko wari umuriro kuko ibyo wari uri gucamo byari umuriro byarotsaga byaratwikaga byarakongoraga ariko Imana ishimwe imbaraga z'Imana zatumye nawe ukongora uwo muriro izo mbaraga ziracyari kumwe nawe izabanye nawe cyagi rero hose icyarimwe izo n'imbaraga ziracyakora izo n'imbaraga ziracyarema izo n'imbaraga ziracyasubiza izo n'imbaraga zituma abantu bahura n'ibyiringiro izo n'imbaraga zigisoza umugambi w'Imana ku bana b'abantu izo n'imbaraga izo n'imbaraga izo n'imbaraga nagira ngo nkubwire imbaraga zabanye nawe ziracyahari kandi zizakomeza kubana nawe no mu busaza uzagira itoto uzakomeza kwera uzakomeza kugira izo mbaraga zizakomeza kubana nawe ziringire mu izina rya Yesu Imana itugirire neza nagira ngo rero Imana nishimwe n'imbaraga zituma dukizwa tukakira Kristo umwami n'umukiza akaba mu buzima bwacu nubwo umwanzi Satani adashaka ko dukizwa nubwo imbaraga za Satani zishaka tutamenye umwami ngo tumukorere tumwubahe tumuyoboke ariko izo mbaraga zituma dukizwa tugakizwa neza Imana nishimwe oh haleluya murakoze cyane twongeye kubaha ikaze kuri Amavia TV muri kumwe na Jean de Dieu Ndacyayisenga turabakunda turabishimira turabanezererwa turabasengera uko Uwiteka dushoboje kandi namwe tuzi ko muduzirikana umunsi ku munsi nagira ngo nkubwire rero niba ufite ibibazo ufite intambara ufite ibigeragezo ngo ukomerere mu mwami Yesu gukomera havamo imbaraga zo kunesha gukomera havamo imbaraga zo kwihangana mu gukomera havamo imbaraga zo kugera kure gukomera havamo imbaraga zizatuma uhamiriza abandi yuko Imana yabaye nawe ikaba mu ruhande rwawe kandi ntago ari ibintu turi kwiga ahubwo ni ibintu biri mu buzima tubamo umunsi ku munsi ariko Imana iri kudutegura kugera ku rundi rwego yemera rero tubanze dusenga n'Imana mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana nkubwire intego y'umunsi nkubwire no kuri iryo jambo turi buze kuganira reka tubanze dusenga Imana Imana nkuru turagushimiye Imana ya Abrahamu Imana ya Isaka Imana ya Isiraheli Imana se umwami wacu Yesu Kristo duhamagaye izina ryawe Imana muri aka kanya kugira ngo rimanukire muri iri jambo ryawe Imana rigire imbaraga
rihindura imitima y'abantu kandi Imana bacitse intege bongere bagire imbaraga abasubiye inyuma bongere bagaruke abataye kwizera Imana bongere bagire kwizera ijambo ryawe Imana rireme ubuzima rireme ibyiringiro rireme kubaho umwami Imana mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ubuzima busanzwe urakoze data wa twese uri mu ijuru kumvishe gusenga kwacu kandi yuko ururukiye muri iri jambo uryumva n'uzaryumva uwo ari we wese Imana agira umugisha kuko yumvishije ijambo ry'Imana itabasha kubeshya urakoze mwami turagushimiye shyirwa hejuru natwe tugucire bugufi ubuntu bwawe n'urukundo rwawe no gufashwa n'umwuka wera bikomeze bibane natwe twese na bene data bose mu izina rya Kristo Yesu amen amen twongeye kubaha ikazi rero kuri uyu munsi tugiye kongera kuganira ijambo ry'Imana nahaye umutwe uvuga ngo imbaraga zabanye nawe imbaraga zabanye nawe ziracyahari imbaraga zabanye nanjye ziracyahari ushobora kwibaza ngo ese izo mbaraga nizihe izo mbaraga nizande izo mbaraga zimaze iki izo mbaraga zikora iki izo mbaraga kuburiho kubugihumeka kubugikora ibintu bigakunda kubukigera ku ntego kubukigera kuri byinshi hari imbaraga zabanye nawe hari imbaraga zagendanye nawe hari imbaraga zakoranye nawe izo mbaraga ni imbaraga z'Imana itabeshya imbaraga z'Imana ishoboye byose imbaraga z'Imana idasaza imbaraga z'Imana yaremye umwana w'umuntu ikarema n'ibihumeka byose ibiriho ibigaragara n'ibitagaragara ni Imana se umwami wacu Yesu Kristo ni Imana ivuga bikaba ni Imana itegeka bigakomera ni Imana ikiza indwara ni Imana ihagurutse ibirema ni Imana ihumura impumyi ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza ni Imana ishoboye ibintu byose ni Alpha na Omega ni itangiriro ikaba ni iherezo nta kintu na kimwe cyaremwe kitaremwe nayo Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe cyane unyemerere cyane tubane muri uno mwanya wirisha kuva ukivuka na mbere yo kuvuka izo mbaraga zari zihari agira ngo nongere nkwibutse nongere mbikubwireho wari utaye ibyiringiro wari ucitse intege wari unaniwe wari usubiye inyuma hari ihe wari urimo ubonaga bikugoye bikuruhije ariko nagira ngo nkubwire ngo za mbaraga zakoranye nawe cyagihe na n'uyu munsi ziracyahari na n'uyu munsi ziracyakora na n'uyu munsi ziracyareme ibishyashya na n'uyu munsi ziracyahindura amateka na n'uyu munsi ziracyakura ku cyabo na n'uyu munsi ziracyashyira hejuru na n'uyu munsi ziracyakora imirimo n'ibitangaza ni imbaraga ziki z'Imana Imana nishimye ni imbaraga zitabara umuntu atanazitumiye ni imbaraga zitabara umuntu atigeze azitumira none se yagisida wari ugiye gukora wigeze uzitabaza ngo zize zibe ziri kumwe nawe ariko zaragutabaye zabanye nawe ni imbaraga zishobora gutabara umuntu atanazitabara ni imbaraga zibera hose icyarimwe kuko Imana yacu ibera hose icyarimwe yewe mana we ni imbaraga zidasanzwe ni imbaraga zibangamira Satani n'abadayimoni ni imbaraga zibangamira imyuka mibi ni imbaraga zibangamira Satani ni imbaraga zibangamira umwanzi imigambi yari afite igakurwaho mu izina rya Yesu
n'imbaraga ziburizamo imigambi y'abadayimoni, n'imbaraga zirwana kandi zikanesha twe tudahari. Ndagira ngo nkubwire kuri izo mbaraga. N'imbaraga zibonera kure imigambi ya Satani n'abadayimoni, ndetse zarangiza zikanayirwanyiriza kure, igatsindirwa mu bwihisho nubwo twe tuba tudahari. N'imbaraga z'Imana, n'imbaraga ziduhisha, zikaduhisha imigambi y'umwanzi Satani, zikaduhisha imigambi ya dayimoni, zikaduhisha imigambi n'imikorere ya Satani, kubera yuko imbaraga z'Imana zikora ibintu birenze ibyo dutekereza n'ibyo twibwira. N'imbaraga zituma turya neza cyangwa tukarya nabi ariko tukaba. Imbaraga zidasanzwe. N'imbaraga zituma tubyara nyamara ibyifuza ko tutabyara bihari. N'imbaraga zituma dukora tukagera kuri byinshi, tukagera kure nubwo umwanzi Satani n'abadayimoni badashaka ko dukora, batanashaka ko tugera kure. N'imbaraga zituma amasezerano y'Imana asohora nubwo Satani adashaka ko amasezerano y'Imana agira gute asohora. N'imbaraga zituma tugera kuri byinshi nubwo umwanzi Satani adashaka ko tugera gute tubigeraho. Imana nishimwe. N'imbaraga zituma dukizwa tukakira Kristo umwami n'umukiza akaba mu buzima bwacu nubwo umwanzi Satani adashaka ko dukizwa. Nubwo imbaraga za Satani zishaka ko tutamenya umwami ngo tumukorere, tumwubahe, tumuyoboke, ariko izo mbaraga zituma dukizwa tugakizwa neza. Imana nishimwe. Oh, haleluya. Izi mbaraga zituma twera imbuto aho tudakwiriye kwera imbuto. Izi mbaraga zituma twera imbuto ahantu abantu batari kwera imbuto. Izi mbaraga zituma tugenda n'imbuto ahantu tutagakwiriye kugenda tugaragaza imbuto. N'imbaraga z'Imana nizo ndi kukubwira. Imana nishimwe. Izi mbaraga zituma tunesha aho abantu babona ko tutabasha kunesha. Izi mbaraga zituma tunesha, tukanesha ibigeragezo, tukanesha ibyaha, nubwo abantu babona ko tutabasha kubinesha, ariko turabinesha kubw'imbaraga z'Imana zibana natwe, zigendana natwe, zikorana natwe, zibana natwe ku manywa na nijoro, tukagera kuri byinshi kubera yuko turi kumwe n'imbaraga z'Imana. Izi mbaraga zituma duca mu muriro, umuriro ntugira icyo dutwara, ibirimo ibyawo ntibigira icyo bidutwara, kubera yuko turi kumwe n'imbaraga z'Imana. Imbaraga zirenze umuriro, imbaraga ziruta umuriro, imbaraga zirenze kuba. Oh, haleluya. Hari izindi mbaraga zabanye natwe kandi n'uyu munsi ziracyahari. Mana itugirire neza. Izi mbaraga zituma duca mu mazi asuma ahorera, ariko tukambukana umunezero, tukambuka twishimye, tukagera hakurya tukaririmba, tugashimira Imana kubera yuko Imana yacu no mu mazi icamo. Mani tugirire neza. Oh, haleluya. Izi mbaraga zituma duhora ni toto. Izi mbaraga zituma duhora ni toto. Kubera yuko twamize umwami Yesu, dufite izindi mbaraga zituma duhora ni toto. Kuko Yesu yankunze, uko umwami yangiriye neza, nawe niba kubaza ikuki wuzuye amahoro, uzababwire ni Yesu wangiriye neza. Wo, nawe niba kubaza, uzababwire ita umwami yangiriye neza. Izi mbaraga zituma abantu bahorana itoto mu gihe cy'ubusaza, abantu bagahorana itoto, bagahora batanga ibitekerezo byubaka,
bagahura bagira abantu inama, bagahura bakomeza abandi, bagahura babatera imbaraga, bagahura babatera intege, kubera yuko bahura n'itoto bumatanye n'Imana. Hari imbaraga zabanye nawe kandi n'umunsi ziracyahari. Imbaraga zituma turangiza urugendo neza, tugatabaruka amahoro. Umunsi umwe Pawulo yabwiye abantu, arababwira ngo maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, igisigaye mbicyo ikamba ry'ubugingo, iry'Imana yateguriye abera, iry'Imana yateguriye abizera. Aravuga ngo maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro, ngahasigaye mbicyo ikamba ry'ubugingo. Yari amaze kubona ko igihe cye gisohoye cyo gutaha, aravuga ngo nta kindi nsigaje ahubwo mbicyo ikamba ry'ubugingo. Kandi iryo ngiryo yari bikiye abizera. Hari imbaraga zituma turangiza urugendo neza. Twarutangiye baduseka, turutangira baduha amezi atatu, turutangira baduha iminsi itatu, ariko na n'uyu munsi turacyakomeje, kandi izo mbaraga zizatuma dutabaruka amahoro. Twinjire mu rurembo rwera Yerusalemu. Hari imbaraga zituma abantu barangiza neza, hari imbaraga zituma abantu basoza neza, hari imbaraga zituma abantu bakomeza urugendo, hari imbaraga zituma abantu batunga bakagera kure, hari imbaraga zituma abantu bagera kuri byinshi. Izo mbaraga ziracyahari, ni imbaraga z'Imana. Nizo ndi kukubwira. Izo mbaraga zituma dutunga amahoro aho abandi baburiye amahoro. Izo mbaraga zituma tugira umunezero, tukagira ibyishimo, tugahorana umunezero nubwo mu buzima bwacu mu bigaragara nta munezero uhari. Umuntu ararwaye ariko ahora aririmba, umuntu afite ibigeragezo bimugose impande n'impande ariko ahora abwira abandi ati nimukomere. Umuntu afite ubukene ariko muri ubwo bukene ashimira Imana, ahubwo akanafasha n'abandi. Hari imbaraga zituma tugira amahoro ahagaragara ko nta mahoro ahari. Imana ni ishimwe. Yo, Imana ihabwe icyubahiro. Izo mbaraga ni imbaraga z'Imana. Izo mbaraga ni imbaraga zibera hose icyarimwe. Izo ni imbaraga z'Imana ishobora byose. Izo ni imbaraga z'Uwera wa Isiraheli. Izo ni imbaraga zirema. Izo ni imbaraga zikiza. Izo ni imbaraga zibohora. Izo ni imbaraga zitabara utazitabaje. Izo ni imbaraga zigenderera umuntu zikamuvana mu byago no mu makuba. Izo ni imbaraga z'Imana Data, Alfa na Omega. Izo ni imbaraga, haleluya, zibera hose icyarimwe. Izo ni imbaraga ziracyakora. Izo ni imbaraga ziracyarema. Izo ni imbaraga ziracyasubiza. Izo ni imbaraga zituma abantu bahura n'ibyiringiro. Izo ni imbaraga zigisoza umugambi w'Imana ku bana b'abantu. Izo ni imbaraga, izo ni imbaraga, izo ni imbaraga. Nagira ngo nkubwire, imbaraga zabanye nawe ziracyahari kandi zizakomeza kubana nawe no mu busaza. Uzagira itoto, uzakomeza kwera, uzakomeza kugira izo mbaraga zizakomeza kubana nawe. Ziringire mu izina rya Yesu. Imana itugirire neza. Nagira ngo rero muri aka kanya munyemerere mbabwire ku bantu barwanyijwe, ariko muri uko kurwanywa kwa bakagenda bakira izindi mbaraga. Munyemerere rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Danieli ibice bitandatu, turahera ku murongo wa 17 turangirize ku wa 24. Hari amagambo avuga ngo nuko umwami arategeka bajya kuzana Danieli bamujugunya mu rwobo rw'intare. Ariko umwami Yesu yari yamubwiye ati, Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo. Umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Nuko umwami
asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa ntibamuzanira ibyo kumucurangira ntiyarushya agoheka bukeye umwami yibambura kare mu museso agenda yihuta ajya kuri rwa rwobo rw'intare ageze hafi y'urwo rwobo Daniel yarimo atera hejuru n'ijwi ry'umubabara abaza Daniel ati yewe Daniel mugaragu w'Imana ihoraho mbese Imana yawe ukorera iteka yabashije kugukiza intare Daniel asubiza umwami ati nyagasani uhoraho Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare ntacyo zantwaye kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha kandi nawe nyagasani ntacyo nagucumuyeho murongo wa 24 umwami ahera ko anezerwa cyane ategeka ko bakura Daniel mu rwobo nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye kuko yari yiringiye Imana ye Imana itugirire neza izi ni inkuru za Daniel yari i Babuloni ariko akomeza kubana n'Imana ye izi mbaraga kubwire ko zavanye nawe i Yerusalemu akagenda mu bunyage i Babuloni imbaraga z'Imana zikomeza kubana nawe izi mbaraga zikomeza kubana nawe yinjira mu bintu by'ubuyobozi imbaraga zikomeza kubana nawe Bibiliya iratubwira ngo yakomeze kujya senga hanyuma rero igihe kiragera abo bakoranaga nyine baramugambanira ubwire ko uzageragerezwa ahantu uri uzageragerezwa mu byo ukora uzageragerezwa mu ruguba uzageragerezwa ahantu uba noneho arangije ngo ariko we akomeza gusenga Imana hari bashyize itegeko ngo nta wundi muntu ukwiye gusengwa cyangwa se gusabwa ukibye umwami ariko aravuga ngo nkwiriye gukomeza gusenga Imana yanjye akaba ariyo nsaba yazirikanaga imbaraga zabanye nawe kuva i Yerusalemu gana i Babuloni twari urugendo rutoroshye twari urugendo rurimo amakuba twari urugendo rurimo impfu twari urugendo rurimo ibizazane bikomeye ariko akomeza kubana n'Imana ye Imana itugirire neza hanyuma rero reka nihute amakuru arihuta nyine abatware n'abategeka bose bemeza yuko nyine uzafatwa senga agomba kunagwa mu rwobo rw'intare Niko byagenze Daniel yarakomeje arasenga. Baramufata bamuta mu rwobo rw'intare. Ariko nagira ngo nkubwire ngo hari imbaraga z'Imana zabanye na Daniel zabanye nawe mbere ndetse zikomeza no kubana nawe anageze no mu rwobo rw'intare. Babwire ko intare nabonye intare nta kintu itinye. No mu mazi ijyamo. Ijya no gufata ingwe ifata inzovu ifata imbogo ifata ibintu bikomeye cyane bihambaye ntabwo bigigira intare rero igira imbaraga zikomeye igira n'amenya akomeye gutanyaguzo none ishonje ni ibintu bikomeye kandi bihambaye ariko reka mbabwire ngo imbaraga z'Imana zabanye na Daniel zifunga ya minwa y'intare zirayifunga amara mijoro ryose aryamanye nazo bukeye mu gitondo umwami ngo arazinduka aribambura kari kare mu museso ngo aragenda aramuhamagara ngo Daniel mugaragu w'Imana ihora ese Imana yawe yaba yabashije kukurinda ngo aramwitaba ngo aramubwira ngo Imana yandinze nyagasani nta kinare zantwaye kuko nagaragaye nta rubanza ngufiteho nta n'urubanza mfite ku Imana yanjye Imana nishimwe nagira ngo nkubwire ngo imbaraga ziracyahari ziracyakora zibasha gufunga iminwa y'intare zibasha kugukura muri ibyo bintu urimo zibasha kukurwanirira zibasha kukuneshereza zibasha kugutabara aho ubona we nta butabazi wabasha kugira gute kubona
uyu Danieli zamurindiye mu rwobo rw'intare avamo izi mbaraga zimurindiramo abana nazo aryamana nazo tekereza imbaraga zigucisha mu rupfu ukatambuka mu yandi magambo bari bamwishe kuko ntibari kubona umutwe we ntibari kubona igufwa rye mbega nta kintu na kimwe bari kubona kuko intare zari zishonje ariko reka nkubwire ngo haracyari imbaraga izabanye nawe uvuka zigatuma uvuka neza zigatuma ukura neza ibikwica bihari zigatuma ugera kuri byinshi izishaka kutagera kuri byinshi zihari zigatuma ukiriho izishaka kutabaho zikihari izo mbaraga nagira ngo nkubwire ngo na n'uyu munsi ziracyakora ziracyahari ziracyakora tuzapfa zigikora tuzajya mu ijuru zigikora tuzaba mu ijuru zigikora tuzabaho iteka ryose zigikora izi mbaraga n'imbaraga z'Imana idapfa idasaza itaruha itananirwa iriho none iriho ibihe byose yabayeho mbere y'uko twe tubaho yabaye mbere y'uko isibaho kuko nta cyaremwe kitaremwe n'Imana yacu izi mbaraga z'Imana nagira ngo nkubwire ngo ziracyahari Yesu Kristo mu ivuka rye yararwanyijwe ararwanywa bikomeye arwanywa n'umuntu bita Herode. Iyo usomye mu butumwa bwiza Matayo ibice bibiri ubona uburyo abanyabwenge bahishuriwe ko umwana azavuka ndetse banahishurirwa ko yavutse ariko Herode aramurwanya bikomeye aravuga ngo nimugende mu mutura amaturo mu muramye ariko muze mumbwire nanjye njye kumuramya ariko nta kindi yari ukugira ngo amwice mu ivuka rya Yesu yararwanyijwe ariko imbaraga z'Imana zaramukijije oh haleluya Imana ni ishimwe ngo bagezeyo abanyabwenge baramuramya ngo ariko ngo Imana irabasanga marayika w'Uwiteka aratabara harababwira ngo ntimusubire inzira mwaciye ndetse nimunasubire no kwa Herode imbaraga z'Imana zibana na Yesu muri iko gihe ziramurokora urupfu rwo mu buhinja bwo mu bwana Herode ngo arababara cyane aravuga ngo abanyabwenge ntibagarutse ngo none ahita avuga ngo reka dushyireho itegeko ryo kwica abana b'impinja guhera kuri ibiri kumanura gusubiza hasi ngo barabica ngo ariko marayika w'Uwiteka asanga Yosefu aramubwira ngo hungishirize umwana mu Egiputa arahunga akimara guhunga abana barapfa Yesu Kristo akomeza kubaho imbaraga z'Imana zibana nawe Imana ni ishimwe oh haleluya izi mbaraga zabanye na Yesu nizo zabanye nawe ntago nzi uko wavutse ntago nzi uko wabayeho ariko uracyariho imbaraga zabanye nawe ziracyahari tekereza inzira waciye ku munsi umwe Yesu aza gukura noneho ngakomeza umurimo w'ivugabutumwa muri wa murimo w'ivugabutumwa ngo aza kugera ahantu bita i Nazareti tubona mu gitabo cya Luka ubutumwa bwiza bwa Luka ibice bine uhereye ku murongo wa 29 kugeza ku wa 30 Yesu yari ari kuvuga ubutumwa i Nazareti ngo nuko abantu baho abatware bari bayoboye muri icyo gihe abari bariyo muri icyo gihe baramugambanira ngo amaze kubigisha ngo baramufata baramukurubana ngo baramujyana ngo bajya kumutembagaza ahantu mu manga ngo apfe ngo ariko imbaraga z'Imana ziramutabara ngo arangije ngo abacamo ngo aragenda
akomeza umurimo w'ivuga buto nagira ngo nkubwire ngo imbaraga zishaka kugutembagaza zaba zahuye nawe wahuye nazo imbaraga z'uburwayi zaraje zishaka kugutembagaza ariko warakize imbaraga z'abakugambanira baraje ariko izo mbaraga zatumye ubaho hari imbaraga zaje mu buzima bwawe nyuma yo kuvuka hagati yo gukura no gupfa hari imbaraga ziza zigatembagaza umuntu ariko izo mbaraga hari imbaraga zindi z'Imana zaje ziradutambutsa tubicamo turakomeza Imana nishimwe nagira ngo mukanya nze kukubwira ku mbaraga zirindwi imbaraga zirindwi zabanye natwe zabanye natwe mbere yo kuvuka kuvuka na nyuma yo kuvuka ndetse ndi wabwire n'izindi mbaraga ebyiri nyuma yuko umuntu atabarutse Imana nishimwe ubwo hazose hamwe n'imbaraga icyenda ariko izo mbaraga uze kuzumva nurangiza wambara izindi mbaraga wambara ubundi butware wambara ubundi bushobozi umenye ngo izo mbaraga ziracyahari izabanye nawe ziracyahari ziracyakomeje nyuma yo gupfa zizakomeza ndetse n'igihe cy'iteka ryose izo mbaraga zizaba zigihari Imana nishimwe amen hari imbaraga zihambaye cyane nshaka kukubwira imbaraga icyenda imbaraga zirindwi zibana nawe mbere yo kuvuka kuvuka no hagati kubaho ariko n'izindi mbaraga za nyuma yo kubaho nkubwire ngo n'imbaraga zikomeye n'imbaraga zihambaye n'imbaraga z'Imana Data umwana n'umwuka wera n'imbaraga zibasha kurema ibintu bikabaho n'imbaraga zibasha gukora ibihambaye Imana itugirira neza imbaraga ya mbere nshaka kukubwira n'imbaraga yabanye nawe mbere yo kuvuka Iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya mbere umurongo wa gatanu hari amagambo avuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya mama wawe ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga byerekana ngo Imana hari imbaraga zagutekereje mbere y'uko wowe ugira gute ubaho twajya mu itangiriro Mu gice cya mbere tukabona uburyo Imana yaremye umwana w'umuntu ikavuga ngo mureke tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe atware ibiri mu isi byose izo mbaraga zakuremye mbere y'uko ubaho zikaguha ibikwiriye byose zikaguha uko uzavuka uko uzabaho uko uzakura iminsi uzamara imishono uzakora ibintu uzakora ibyo byose Imana yabikoresheje imbaraga zayo mbere y'uko ubaho Imana nishimwe izo mbaraga rero zabayeho mbere y'uko ubaho na n'uyu munsi ziracyari kumwe na kuko ndi kuvugana n'abantu bazima Imana nishimwe izo mbaraga ziracyakora imirimo n'ibitanga nkubwire izindi mbaraga zabanye nawe kuvuka no gukura no kugeza igihe uzaba utabarutse imbaraga ya mbere ni imbaraga yabanye nawe mu kuvuka ni imbaraga yabanye nawe mu gukura kwawe Iyo usomye mu gitabo cya Matayo mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo ibice bibiri tubonamo kuvuka kwa Yesu n'uburyo yarwanyijwe twajya muri Luka ibice bine tukabona none hamaze gukura uburyo bashatse kumutembagaza ngo bamwice
ariko na nyuma baje no kumwica by the way ariko imbaraga z'Imana ni hahandi zaramuzuye rero hagati yo kuvuka no gukura umuntu akora za missionize hari imbaraga zirwanya umuntu kandi zo mbaraga zirwanya umuntu ntizimubasha kuko hari imbaraga z'Imana ziri kumwe nawe Yesu baramurwanyije Yesu yatangiye abimpunza akiri akana gatoya ariko imbaraga z'Imana zibana nawe ziramukomeza ziramuneshereza arakura akora missioni avuga ubutumwa araburangiza arabambwa arashingurwa arazuka mu bapfuye yicaye buryo bw'Imana isumba byose hari imbaraga zagiye zibana nawe muri ibyo bihe rero nawe hari imbaraga ntago nzi uburyo wavutse ntago nzi uburyo wakuze ntago nzi ibyo waciyemo warwaye indwara urakira bakohereje barakuroze urakira bakohereza imyuka mibi ntiyagira icyo gutwara bakohereza amahembe ntiyagira cyo gutwara urarwara uraremba ntiwapfa urarwara ujya mu bitaro ntiwapfa ukora accident ntiwapfa uhura n'ibintu bikomeye ntiwapfa ubukene burakwica inzara irakwica ariko ntiwapfa wambara ubusa ariko ntiwapfa uyu munsi uracyari muzima uracyashima imbaraga z'Imana zabanye nawe ndagira ngo mwibutse nawe kuri urugendo rwawe imbaraga zabanye nawe ziracyahari ziracyakora ziracyarima ibidasanzwe ni imbaraga zikomeye cyane ni imbaraga zihamba izindi imbaraga ni imbaraga zakurinze ugaca mu muriro ariko ntushye ugaca mu muriro ariko ntupfe iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 43 murongo wa kabiri munyemerere tuhasome Yesaya ibice 43 murongo waho wa kabiri kuri beya haravuga ngo nunyura mu muriro ntuzashya kandi birimo ibyawo ntibizagufata kuko ndi Uwiteka Imana yawe uwera wa Isiraheli umukiza wawe ndi ukuntu Imana ivuga nuwera wa Isiraheli umukiza wawe utuma uca mu muriro ntushye umuriro waciyemo muri buno buzima urahambaye umuriro w'ibigeragezo wari kugutwika ugashya umuriro w'intambara ducamo hano mwinosi wari kugutwika ugashya umuriro wo kugeragezwa wari kugutwika ugashya umuriro wo gusuzugurwa wari gusuzugurwa ukagutwika ugashya ugakongoka hawe hakibagirana ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nuca no mu muriro ibirimo ibyawo ntacyo bizagira gute bizagutwara iyo usomye mu gitabo cya Daniyeli ibice 3 murongo wa 23 kugeza ku wa 31 Bameshaki na Saduraka na Bedenego barabafata noneho babashyira mu itanura ry'umuriro ri fiziko ngo ryenyegejwe karindwi ngo binjiramo ngo ariko bagezemo ngo batambagirana na Kristo umuriro ntiwagira icyo batwara ntibashya umuriro ntiwagira icyo batwara Imana nishimwe Imana nitugirire neza ngo noneho ngo umwami aje kureba ngo bari banazemo abantu batatu ngo ariko ngo agiye kubona abonamo uwa kane ngo amwitegereje ngo abona afite ishusho y'umwana w'intama w'Imana
nagira ngo nkubwire ngo imbaraga z'umwana w'intama w'Imana zaraje zibana nawe muri wa muriro. Umuriro ntiwagira icyo gutwara, ibigeragezo ntibyagira icyo bigutwara, amakuba ntiyagira icyo gutwara, abantu bakwanze ntibyagira icyo bigutwara, ubukene bwaje ntibyagira icyo bigutwara, gusuzugurwa ntibyagira icyo bigutwara. Urakomeza ucamo mu izina rya Yesu. N'imbaraga z'Imana zabanye nawe muri uwo muriro, n'imbaraga za Kristo zaje ziguhindura umuriro, nawe ugenda uri umuriro. Nubwo abantu batabonaga uri umuriro, ariko wari umuriro, kuko ibyo wari uri gucamo byari umuriro. Byarotsaga, byaratwikaga, byarakongoraga, ariko Imana ishimwe, imbaraga z'Imana zatumye nawe ukongora uwo muriro. Izo mbaraga ziracyari kumwe nawe, izabanye nawe cyagi. Uri mu bitaro bakubaza ukajya muri koma, izo mbaraga zabanye nawe zikagukurayo. N'imbaraga zatumye uca mu muriro. Ntabwo ari benshi baca mu muriro ngo bahava amahoro, ko umuriro urakongora, ariko Imana ishimwe warahaciye. Hari imbaraga, izindi mbaraga zituma umuntu aca mu mazi ahurura suma, akayacamo agakomeza. Imana ni ishimwe. Yesaya ibice 43 murongo wa kabiri kuri aya aravuga ngo nuca mu mazi ntago azagutembana, nzaba ndi kumwe nawe kuko ndi Imana yawe igukiza. Uwiteka no mu mazi abana natwe, Uwiteka mu mazi agendana natwe. Amazi ahurura, amazi ahurura, amazi, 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 amazi. Umunsi umwe Yesu aravuga ngo umuntu umwe w'umunyabwenge ngo yubatse inzu ye ku rutare, ngo amazi, ngo umuvu uratemba, imiyaga irahuha, ngo biraza byose byikubita kuri ya nzu, ngo ariko ya nzu ngo ikomeze ihagaze irema, ngo kuko yari yubatse ku rutare. Iyo umuntu rero izi mbaraga zijya zibana n'umuntu, nubwo aca mu mazi ahurura cyane, ibigeragezo bikaza bimeze nk'ibihurura, Dawidi yigeze avuga ijambo aravuga ngo Uwiteka iyaba atari wabaye mu ruhande rwacu ngo ahacu haba haribagiranye, ngo isuri baradutembanye rwose, ngo amazi baradutembanye, ahacu haba haribagiranye. Ariko hari imbaraga z'Imana zabanye nawe, uri kugenda no mu mazi ukayacamo. Umunsi umwe Pawulo ari kumwe n'abandi bantu benshi bari mu bwato, bari mu nkuge, ku muraba uraza urabatera, ngo ibintu byose babita mu nyanja, ngo ariko Pawulo arababwira ngo muhumure, ntacyo muri wowe Uwiteka ari kumwe natwe. Haleluya! Imbaraga z'Imana zari kumwe nabo, zituma baca mu mazi, ngo inkuge iratoboka rwose, iratatana, ngo igenda yikubita ku ntaza, ngo iratatana, abantu bagira ubwoba, ngo ariko Imana ibacisha muri ayo mazi barambuka, ngo bose barakira. Hari ibintu waciyemo bikomeye bimeze nk'umuraba uhurura, nk'amazi ahurura cyane, biragutembana, bikujyana hirya, bikujyana hino, bikujyana imbere, bigusubiza inyuma, bigusubiza iyo uvuye, bigusubiza aho watangiriye, urongera urahasubira ujya inyuma, urongera urarenga, ariko nyuma imbaraga z'Imana zigucisha muri ayo mazi, ubasha kwambuka. Hari imbaraga z'Imana zabanye na ese cya gihe bari kuguteregana, avuga ngo uriya niwe, uriya niwe, uriya niwe, uriya ni ntakigenda, uriya dore uko byagenze, uriya dore uko byabaye, barakuvuze, baravuga we, baraguteregana, bakujyana hirya, baguhimba amazina, bakwita amazina, bakora ibintu bikomeye cyane, ariko wari uri gutembaganwa n'umuraba, ariko Imana yo mu ijuru ituma uca muri uwo muraba. Uyu munsi urahagaze uremye, ntabwo wataye Imana. Imana ni ishimwe. Hari imbaraga zituma umuntu aca mu mazi ahurura akambuka. Imana ni ishimwe. Hari imbaraga zirinda umuntu iminwa y'intare. Iyo dusomye muri Daniyeli ibice 6 guhera mu ku murongo wa 17 kugeza ku wa 24, hari ukuntu Daniyeli bamutaye mu rwobo rw'intare, ariko Imana imurindiramo. Ntago Daniyeli
intare ni inyamaswa ikomeye inyamaswa y'inkazi inyamaswa ihambaye ntitinya ingwe ntitinya urusamagwe ntitinya inzovu ntitinya impara n'imparage ntitinya na imbogo ntitinya ingwe ntitinya imvubu ntitinya no mu mazi ijyamo ntitinya ingona nta kintu nabonye nta kintu itinya nta n'ikintu itarya nta n'ikintu idakubita nta kintu kijya kihagarara mu maso Daniyeli baramugambanira barangije bamuta mu rwobo rw'intare zashonjeshejwe zashonjeshejwe ngo zimutanyaguze zimuhindure ubusa zimuhindure ze ku buryo batari kubona n'inyama ye n'igufwa rye ariko ngo akomeza gusenga Imana imbaraga z'abanye nawe zimukuye i Yerusalemu zikamujyana i Babuloni izo mbaraga zakomeje kubana nawe zigendana nawe mu buhungiro ahantu yarari mu bunyage zikomeza kubana nawe akomeza gusenga Imana nakira ngo nkubwire ngo imbaraga zabanye nawe uri mu buhungiro imbaraga zabanye nawe uri mu ntambara na n'uyu munsi ziracyahari kandi izo mbaraga zibasha kugukura mu minwa y'intare minwa y'intare ni mu rupfu kugukura mu rupfu kugukura mu rupfu hahandi ubona ko wapfuye hahandi ubona ko warangiye hahandi kambabwire ngo hari ibintu byinshi byashatse kugukanja kanja hari ibintu byashatse kukumira bunguri hari ibintu byashatse kugukwacagura ariko imbaraga z'Imana zarahabaye ziragukiza ziragutambutsa uyu munsi kimenyetso uri muzima uyu munsi kimenyetso uri kumva ibyo ndi kuvuga uyu munsi kimenyetso wabasha kubwira abantu iby'imbaraga z'Imana zabanye na Imana nishimwe ngo Danieli ngo umwami arazinduka kare kare cyane mu museso ngo aragenda aramuhamagara ngo Danieli mugabo ukundwa Imana ukorera yababashije kukurinda aramubwira ngo karame nyagasani na Imana nkorera yabashije kundinda kuko nagaragaye nta rubanza mfite mu maso yawe no mu maso y'Imana ishobora byose hari imbaraga ziturinda iminwa y'intare hari imbaraga zaturinze ibyatwasamiye bishaka kutumira hari imbaraga z'abanya natwe igihe twari turi mu bikomeye tubona biri butumira bunguri ariko imbaraga z'Imana ziraturengera Imana nishimwe kuko ari Imana y'inyembaraga nagira ngo nkubwire izo mbaraga umenye ngo izo mbaraga ziracyahari ziracyakora imirimo n'ibitangaza wicika intege winanirwa wita icyizere wisubira inyuma winanirwa ikomeze ku Mana imbaraga zabanye nawe ziracyahari izabanye nawe mbere y'uko ubaho mu bitekerezo by'Imana ziracyahari izizabana nawe kugeza upfuye ziracyahari izizabana nawe nyuma yo gupfa nazo ziracyahari imbaraga z'Imana ziracyahari urambirwe ntucika intege nkundire nkomeze nkubwire imbaraga zakurindiye muri gereza ziracyahari Imana nishimwe iyo dusomye mu gitabo cy'itangiriro ibice 41 guhera ku murongo wa 14 kugeza ku 41 hari amagambo akomeye cyane ariko yakuye Yosefu mu nzu y'imbohe yakuye Yosefu mu nzu y'imbohe yarafungiranwe aboheweyo ariko kugira ngo Imana imurokore gereza imukura yikoresheje umwami ngo umwami ararota
ngwaroto amahundo arindwi y'iminambe ngwarota nandi y'imishishe ngwarota n'inka zinanutse zihorose cyane ngo ariko ngwanarota n'izindi nka zirindwi zibyibuye ngo biramuyobera ngo atumiza abatwara abakonikoni bose bo mu Egiputa arabwira ati nimuze musobanure ngo barabiyoberwa baravuga ngo ibi ntabwo twabishobora ngo ariko hari harimo umugaragu wakoraga ibwami Yosefu yari yararotoreye inzozi arabwira ati Yosefu yabibasha ahita ababwira ngo nimugende mumuzane haleluya ngo baragenda baramuzana ngo bamwambika neza baramwogosha nk'umuntu ugiye guhura n'umwami ngo aragenda ngo baramubwi ngo umwami arangiza arababwira ngo bambwiye ngo ubasha kunsobanurira ngo arangije ngo aramusobanurira ngo aramubwira ngo nyagasani inzozi warose Imana yakubwiye ibyo yenda gukora aramubwira ngo imyaka iri y'amahundo arindwi y'iminambe wabonye aho rose na za nka ziri n'igihe ariko yahereye ku myaka irindwi y'uburumbuke imishishe amahundo y'imishishe n'inka z'imishishe n'imyaka irindwi y'uburumbuke ariko yayiza bya bindi by'iminambe n'indi myaka irindwi y'inzara arambwira noneho dukora iki ambwira ati mushaka umuntu uzahagarara bino bintu nkamara avuga ati ninde wundi twabona usibye umuntu uri mu mwuka w'Imana Yosefu ahita akurwa mu nzu y'imbohe ahita ahabwa n'ubutware nkamara avuga ati nguhaye ibintu byose byo muri Egiputa kubitegeka ibyinjira n'ibisohoka uzahunikishe uzagaburira abantu uzabikore byose akurwa muri gereza kubw'imbaraga ziki zima mana nishimwe iyo dusomye mu byakozwe n'intumwa ibice 12 duhere ku murongo wa 7 kugeza kwa 11 hari inkuru z'umuntu bita Petero ngo Herode amushyira mu nzu y'imbohe amurindisha abasirikare 16 4 ngo ariko ngo marayika w'Uwiteka haleluya imana nishimwe imbaraga z'imana zabanye na ngo ziraza zirangije ngo zimukuraho ya minyururu yayimuboshye ngo arangije aramukomanga aramubwira ngo pa Petero kweta inkweto haguruka witera umwitero wawe nurangize umurikire ngo arangije aramukurikira ngo amugeze ngo ageze ku rugi rwa mbere rurifungura bageze ku rundi rurikingura ngo bageze nubwo ku murwa narwo rurifungura ngo arasoka mugeza mu murwa hagati ngo aramubwira ngo genda ngo akira ngo ararota ngo ariko ageze ngaho ngo aza kumenya ko atari kurota nagira ngo mubwire ngo hari ibintu byagufungiranye hari ibintu byaje biragufungirana bigufungirana ahantu ku buryo wabuze uburyo w'inyagambura wanagerageza ukumva nyine uri muri gereza wagerageza ukumva nta nzira wabona wagerageza ukabona nta butabazi wabona ariko imbaraga z'Imana zaraje zirakubohora zigukura muri iyo gereza gereza y'ibitekerezo bipfuye Imana araje igukuramo gereza y'ubukene Imana araje igukuramo gereza y'imyuka mibi yaraje Imana igukuramo gereza y'inyatsi yaraje Imana igukuramo hari imbaraga z'Imana zabanye nawe zakuvanye muri gereza Imana nishimwe izo mbaraga ziracyahari agira ngo mbikwibutse hari imbaraga zaje zifunge inda yawe ibyara ntiwabyara ariko igihe kigeze imbaraga z'Imana ziraza ziravuga ngo byara urabyara hungu nakobwa uraheka uyu munsi ufite abuzukuru Imana nishimwe izo mbaraga ziracyahari izo mbaraga ziracyakora hari imbaraga zaje zifunga akazi ubura akazi akazi urakabura urakabura ariko ikindi gihe imbaraga ziraza ziragufungura ubona akazi tangira kugenda amahanga tangira kugenda ibihugu utangira kugirira abandi neza utangira gufasha abandi utangira kugubwa neza utangira kugira ibintu byawe by'agaciro hari imbaraga zabanye nawe
Mana nishimwe ntago nzi ibintu byabifunze ariko ari imbaraga z'Imana ziracyahari ndagira ngo wongere uzizera uziringire kandi umenye ngo ziracyakora Mana nishimwe oh haleluya hari imbaraga zakurindiye mu nda y'urufirata mu nda y'urufi iyo dusomye mu gitabo cyayo n'ibice bibiri umurongo wa cumi uhereye ku murongo wa kabiri kugeza kuwa cumi n'umwe hari amagambo atubwira uburyo Yona yaje kumirwa n'urufi ruramumira ngo ariko ari mu nda arasenga yiruka ku Uwiteka haleluya ngo arasenga aravuga ati Imana ndakuzi kuri umunyembabazi uri inyembaraga nyinshi ariko umbabariye ukanyirira neza nazamamaza ubwami bwawe ngo Imana yumva isengesho rya Yona ngo urufi ruramuruka ku murongo wa cumi n'umwe ngo rumuruka ku nkombe y'inyanja Imana nishimwe hari ibintu byinshi byakumize birakumira bikumira bunguri ukajya ugenda umeze nk'umuntu uri mu hari abantu bagiye bagirirwa nabi n'abakonikoni babashyira mu macupa ariko Imana ibakura mu izina rya Yesu babashyira munsi y'urutare ariko Imana ibakurayo batwara umwenda wawe bawushyira ahantu bakuzingirayo ariko Imana ibakurayo hari abantu bagiye bahura n'ibintu bihambaye bamirwa n'urufi bamirwa n'ibintu batazi batabona kuko iyo uri mu nda y'urufi ntabwo uba ureba wareba ikizi ese ubundi umwuka ugutunga wawukurahe ese ubundi kuki rutaguca akaga ariko n'imbaraga z'Imana zagiye zibana nawe bana nishimwe kuko Imana ijya iturengera izo n'imbaraga zirindwi nagira ngo mbabwire zabanye namwe ariko hari n'izindi mbaraga ebyiri zizabana nawe nyuma yo gupfa imbaraga ya mbere n'imbaraga zikurindira mu gituro imbaraga zikurindira mu gituro n'imbaraga zizakuzura haleluya iyo dusomye muri Mariko ibice cumi na bitandatu yereye ku murongo wa mbere kugeza ku wa cumi na rimwe tubona imbaraga zirindira abera mu gituro tukabona n'imbaraga zizura Yesu yarindiwe mu gituro yarinzwe n'abamarayika ariko yarinzwe n'abasirikare banasanzwe igihe cyo kuzuka yazukanye imbaraga agira ngo nkubwire ngo ibituro by'abera birindwa mu buryo bwera birindwa mu buryo bw'Imana birindwa mu butware bw'Imana nkubwire ngo n'umurambo wawe urindwa mu buryo bw'ubumana yararinzwe Yesu igihe cyo kuzuka kigeze arazuka azuka mu cyubahiro cye n'imbaraga ze zose n'ubutware bwe bwose afite ubwiza bwose na nyuma yo gupfa hari imbaraga zirinda igituro cy'abera hari imbaraga zirinda kandi nkubwire ngo hari n'imbaraga zizura imbaraga zazuye Yesu mu gituro izo nizo mbaraga zizazura bera hari n'izindi mbaraga nyuma yaho zizatuma tubana n'Imana iteka ryose tukabaho ubuzima budapfa izo n'imbaraga zose z'Imana ziriho kandi zizanahoraho nagira ngo nkubwire ngo izo mbaraga zirahari ziracyahari ziracyakora imirimo ziracyakora ibitangaza wowe izo mbaraga zizere uziringire ubane nazo ugendane nazo ujye uzatura ujye uzivuga ujye uzibwira abantu kuko zirahari Pawulo hari ijambo yigeze avuga aravuga ngo aravuga ngo kuba turiho ni Kristo ariko no gupfa nabyo ni inyungu k'umukristo wese w'ikiwukuri niyo mpamvu rero izo mbaraga zihoraho
ariko nagira ngo nkubwire ngo imbaraga zabanye nawe kuva ukivuka kugezana n'uyu munsi ziracyahari ziracyakora ziracyarema ziracyazura ziracyakiza ziracyatuma duca mu muriro ziracyatuma duca mu mazi ziracyatuma duca mu ntambara ziracyatuma duca mu makuba ziracyatuma twambara tukaberwa ziracyatuma twera imbuto ziracyatuma dukizwa ziracyatuma dusenga ziracyatuma dukora umurimo w'Imana ziracyatuma tugera kure ziracyatuma dutabarwa ziracyatuma dusubizwa ziracyatuma ibitangaza bikoreka ziracyatuma imirimo n'ibitangaza bikoreka mwizi na rya Yesu Kristo nibyo ndi kukwaturaho ngimbaraga z'Imana zibane nawe imbaraga z'Imana zigendane nawe imbaraga z'Imana zikorane nawe imbaraga z'Imana zikuzure imbaraga z'Imana zikwambike imbaraga z'Imana zikugire ukomeye imbaraga z'Imana ziguhe agakiza imbaraga z'Imana zikurindire mu gakiza imbaraga z'Imana zikorane nawe imbaraga z'Imana zibane n'abana bawe imbaraga z'Imana zibane n'igihugu cyawe imbaraga z'Imana zibane n'abagukomokaho imbaraga z'Imana zibane nawe mu buzima bwawe bwose kuko zo ziriho ntizisaba niziruha nizinanirwa nizirambirwa nizicika intege nizisubira inyuma ziracyari za zindi oh haleluya ndakubwira imbaraga zidasaza ndakubwira imbaraga zidagajuka ndakubwira imbaraga zidasubira inyuma n'imbaraga z'Imana ishobora byose n'imbaraga zaremye ijuru n'isi n'imbaraga zaremye umwana w'umuntu n'imbaraga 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 akira imbaraga mu izina rya Yesu simbaraga ziracyakora kadusenga n'Imana ese wizera imbaraga z'Imana ese wizera ubutware bw'Imana ese wizera ubushobozi bw'Imana ese wiringira umwana w'Imana Yesu Kristo umwami w'abantu Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi uracyamwizera na Alfa na Omega n'itangiriro n'iherezo mwiringire muri aka kanya ugendane n'izo mbaraga mu buzima bwawe bwose kadusenge ariko wakira igitangaza muri izo mbaraga uziringira ugendane nazo ubane nazo zizakora imirimo n'ibitangaza kuko nibyo wabonye n'imbaraga zayo hari aho wari wazitumiye hari naho utazitumiye zarahabaye imbaraga zagiye zikurinda n'amasasu imbaraga zagiye zikurinda n'ibibombe imbaraga zagiye zikurinda no mu mazi imbaraga zagiye zikurinda no muri agasida imbaraga zagiye zikurinda n'abakonikoni imbaraga zagiye zikurinda n'abarozi imbaraga zagiye zikurinda ukabyara imbaraga zagiye zikugirane zaraguhetse zabanye nawe hari aho zagiye ziguheka hari aho zagiye ziguhindura nk'ivubi hari aho zagiye ziguhindura nk'ibintu bitagaragara abanzi bagushaka bakakubura ntibakubone hari imbaraga zabanye nawe izo mbaraga ziracyahari izo ndi kukubwira kadusenga n'Imana Mana nkuru turagushimiye uri Imana nkuru uri Imana ikomeye uri Imana ishoboye byose uri Imana ya Abraham uri Imana ya Isaka uri Imana ya Israheli uri Imana yanjye bwite uri Imana y'umuntu turi gusengana mu izina rya Yesu Kristo ndamusabiye kugira ngo izi mbaraga zawe Mana zibane nawe izi mbaraga zitumanesha izi mbaraga zituma kizwa neza izi mbaraga zitume akora byinshi kandi agere kuri byinshi izi mbaraga zitume mwami aca mu bikomeye abitambukemo anezerewe ashima Imana izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro ku buzima bwe umuriro ntuzabura amazi ntazabura ibifi ntibizabura intare ntizizabura amagambo ntazabura abakonikoni ntibazabura abarozi nabo ntibazabura ariko imbaraga z'Imana zijye zimutambutse imbaraga z'Imana zijye zimuhisha imbaraga z'Imana zijye zimukorera ibirenze ibyo yibwira n'ibyo abantu batekereza Mana ndasenze ngo abari mu ntambara abari mu makuba abari mu bigeragezo izi mbaraga zawe zibane nabo izi mbaraga zawe zibagote izi mbaraga zawe zibarwanire izi mbaraga zawe zibaneshereze Mana nsengeye abatabyara nsengeye ababuze uko bigenza nsengeye abataramenya Imana nsengeye Imana ubwoko bwawe abafite ibibazo bitandukanye abafite intambara Mana barengere batabare kuko ni wowe ufite imbaraga zihambaye
nuwo abaremye mu buryo budasanzwe nuwo abashyiriho kugira ngo bazagere kuri mission bari ku isi. Mana ndabasengeye ngo batabare barengere kandi wohereze gutabarwa guturuka aheraho mu rusengero rwawe. Izimbaraga zibane nabo kugeza mana kuri wa munsi uzahamagara bera kandi zizakomeza no kubana nabo binjiye mu bugingo bw'iteka ryose. Kuko uruwambere ukaba n'uwiherezo nta tangiriro nta n'iherezo ugira mana. Nuko twe tugerageza kubivuga ngo wowe uritangira ukaba n'iherezo ariko ubundi nta tangiriro ugira nta n'iherezo. Imbaraga zawe n'izibihe byose kandi zibera hose icyarimwe zigakora imirimo n'ibitangaza. Urakoze mwami. Reka bakomeze babone ibitangaza, reka bakomeze babone imirimo yawe, reka bakomeze babone mwami presence yawe iri kumwe nabo. Urakoze mwami, turagushimiye. Shyirwa hejuru natwe tugucire bugufi, ubuntu bwawe n'urukundo rwawe no gufashwa n'umwuka wera bibane natwe twese na bene data bose none n'ibihe bidashira mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibishimire ndetse Imana ikomeze ibanezererwe. Naho utaha mu ijambo ry'Imana mwakora comment, mwakora subscribe ndetse mwanasharinga n'inshuti zanyu ziri hirya no hino. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Tukababwira ngo naho utaha, bye bye.